jeshi yenye kupatikana ndani ya kambi ya libérateur, karibu mwingie, karibu wakubwa, karibu mwingie, karibu mjini kwa wazi, karibu mimi na filmeti niwanunishe roho, karibu maua niko na filmeti wanume roho, karibu baba, karibu ngira ngo rero nkuko muri kubibona kuri iyo video n'abasirikare ba M23 ubona ko mu mujyi wa Bukavu bigaruriye ku munsi w'ejo ibyishimo ari byose ndetse umunezero mu baturage ari wose babahereza karibu. Ndagira ngo rero mu nyemerere n'ubundi nkuko dukomeje kugenda tubana muri aya makuru avugirwa ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dugaruke kuri izi nkuru zirebana na modu iri muri uyu mujyi wa Bukavu. Ariko kandi M23 yongeye no gusaba leta ya Kongo kwemera ibiganiro bigamije amahoro. Ni huriro Alliance Fleuve Congo ku cyumweru tariki 16 ari ku munsi w'ejo nibwo bigaruriye uyu mujyi wa Bukavu, ariko kandi bahita banasaba perezida Félix Antoine Tshisekedi, perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nyuma yaho bafashe imijyi ibiri ikomeye cyane muri ntara y'Uburasirazuba bwa Kongo, ubwo ni Bukavu ndetse na Goma, ko habaho ibiganiro bigamije amahoro. Tshisekedi aracyakomeje kwinangira kandi ategereje ko inzira z'imirwano zigomba kumuhesha intsinzi, nta biganiro na bike bibayeho. Ibi biri kuba mu gihe ibihugu by'amahanga byahagurutse biri gusaba M23 gusubira inyuma ikava mu bice byose yafashe. Ese biraza gushoboka? Nkurikira tuze kuganira kubirebana n'ibi biganiro ndetse no gufatwa kuri Bukavu n'isuku ikomeje gukorwa muri uyu mujyi wa Bukavu. Ikindi navuga ngo munize umwanya nacyo tukigarukeho. I Burundi none tariki 17 biravuga ko hari gukorwa umukwabo nanone wo gufata Abanyarwanda n'Abanyamurenge muri kira gihugu cy'u Burundi. Iyi nkuru na mukayo twayigarutseho nejo twayigarutseho, ariko natangajwe no kubona ibirebana nuko nyuma y'uko ku munsi w'ejo bakoze umukwabo ndetse n'umunsi wabanjirije w'ejo, nyuma ko M23 igeze Bukavu n'uyu munsi bongeye gukora undi mukwabo. Mw'abantu mwe i Burundi ntago byoroshye, none kibabaje abanyeshuri bari gukurwa mu mashuri i Burundi, Abanyarwanda n'Abanyamurenge hari i Burundi. Urumva ko bikomeye cyane. Ibi kandi biri kuba mu gihe umujyanama wa perezida Evariste Ndayishimiye yise Abanyarwanda bakoresha social media Iminyorogoto ijagata. Reka dutumike tuze turambura izo nkuru zose uko zakaba. Ese nawe ujya wibaza wakura muganga gakondo utanga ubuvuzi bw'umwimerere bushingiye ku bimera, nta mpamvu yo gusiragira, igisubizo habonetse muganga gakondo utanga inama n'ubuvuzi ku ngo z'abaswe n'amakimbirane, kuba baswe n'ibiyobyabwenge namwe mwashyizwe igorora, kuko muganga gakondo abafasha gutandukana n'ibyo binyagwa. Ku bagore n'abakobwa bajya mu mihango iva ntikame cyangwa se bayibuze burundu, namwe mwatekerejweho. Kuba afite ingano y'igitsina batishimira ndetse nabo gutera akabariro byanze, aya mahirwe ntabacike. Avura indwara zitandukanye zirimo nk'amarozi y'ubwoko bwose, nyabingi, ibitegano, ibigaburano, ibihuhirano, gutsirika, gukongora inyatsi ndetse n'ibindi. Akarusho kandi kubivuza indwara nk'umwijima, amibe, rubagimpande, igifu, impyiko ndetse n'izindi, namwe mwatekerejwe. Kuba ari imahanga namwe ntabwo twabibagiwe, kuko dukorana na DHR tukabagezaho imiti yacu. Ku bindi bisobanuro ukeneye kuvugana na muganga gakondo ushobora kumwandikira cyangwa se ukamuhamagara kuri nimero ikurikira 0782 Erega amagara nicyo gishoro dufite gikomeye, sigasira amagara yawe hakiri kare hatutayatakaza di. Nyuma yo gutumikira badutumye, ngira ngo ni video imaze kugenda ikwirakwira mu mbuga nkoranyambaga iragaragaza abasirikare ba M23 batambuka muri uyu mujyi wa Bukavu bigaruriye ku munsi w'ejo bidasubirwaho. N'abasirikare rero ubona ko bagendana discipline, umwe kuri umwe ku murongo, ndetse n'abaturage imodoka mubona barashagaye barishimye, barabahereza karibo muri uyu mujyi wa Bukavu. Ubusanzwe M23 ibice byose igezemo usanga
usanga hanini abaturage bari bategereje ko babona iyo libere nabo bakabohorwa, kuko n'abaturage ba Kongo bagiye bahohoterwa mu bitandukanye, n'abaturage ba Kongo bagiye bicwa ndetse bakanagirirwa nabi. Gusa ikindi gitangaje, ku munsi wo kuwa gatatu ku isabato hari igihuha cyaje kivuga ko FARDC yagarutse mu mujyi wa Bukavu, ariko ni trick M23 yari yakoresheje kugira ngo ize mu modoka za FARDC. hari zo yasanze Goma, birumvikana kuzimanura Bukavu ni ibintu byoroshye, izizamo banambara uniform ya FARDC. Abaturage nanone baravuga ati babantu baragarutse, ubona ko hari abandi basa nk'abongeye ko byishimira. So ku ruhande rw'abaturage rero, abaturage babyina ingoma zose, uje baramubyina, uje bakamubyina, niko bimeze. Ariko ibyo byose ni mu rwego rw'umutekano wabo, ubwo urumva baceza abami batandukanye, bataririmbye FARDC hari n'ubundi yakomeza ibikorwa byo kubica, dore ko yanabikoraga. Hanyuma kuri M23 nayo wenda iza inakenewe cyane, ko ni M23 kugeza uyu munsi wa none bigaragara ko ahari akajagari, ahari uguhohotera abaturage hose irahagera kugira ngo ibabohore. Video rero mu by'ukuri iragaragaza abasirikare ba M23 bagenda ku murongo muri uyu mujyi wa Bukavu, nta kibazo na kimwe. N'umujyi amahoro kuri ubu yamaze kubaboneka, nta muntu ushobora kwicwa azira icyari cyo ngo n'umututsi, n'umunyamurenge, ngo n'umunyarwanda. So ibi ngibi aho M23 iri ntago bishobora kuhaboneka. So uyu mujyi rero wa Bukavu hari kubamo ikitwa isuku, cyangwa se gusukura uyu mujyi. Gusukura umujyi, icyambere bagomba gukora cyangwa se bari gukora ni ugukorana n'abaturage n'inzego zisanzwe zihari zibanze, urabizi ziba ziherereye mu baturage, hari abatarahunze. Ibyo rero izo mpande zombi zigafatanya, icyo bigamije ni ukugira ngo umuzarendo cyangwa se undi muntu wese ufite intwaro aze kuyirometa ashyikirize M23 ndetse n'umuzarendo n'umufarigese bose aho bari bagaragazwe. Abaturage batangiye kubikora rwose, nubwo hari abakirimo, hari abasirikare bakirimo b'abazarendo b'abafarigese bikishemo. Abarundi bo bagiye bafatwa n'abagerageje guhunga, birabahira, hari nabo bitahire kuri bari mu biganza bya M23. Navuga ko rero kugeza uyu munsi wa none uyu mujyi wa Bukavu uri mu maboko ya M23 kandi barahumeka umwuka wo kubohorwa, nkuko M23 n'umuvugizi wayo yakomeje kugenda abigarukaho muri rusange. Ni video rero zikomeje kugaragaza uko ibintu byifashe muri uyu mujyi wa Bukavu. Gusa nubwo bimeze uko, Perezida Felix Antoine Tshisekedi aracyafite aracyumva ko agomba gutsinda, kuko ibiganiro yabyanze. Ndaza dukomoze ku kantu k'ibiganiro. Amahanga arimo arabwira M23 kuva muri uyu mujyi wa Goma. Ni M23 ariko ku mwana uri waba uramuvana mu mujyi wa Goma na Bukavu ngo umujyane he? Ibyo ntago bishoboka. Gusa ibihugu biri mu Bwongereza, Ubufaransa, Ubudage, Ububirigi, ibyo nibikomeje kwandika kugira ngo bisaba M23 kuva mu bice byose yafashe. Ariko baravugira iyo ngiyo ni M23 itabikozwa, kuko iri wabo irimo irabohora abaturage bari bamaze igihe bakandamizwa. Ndetse ubu ngubu urugendo rurakomeje, ruri kwerekeza mu bice birimo za Minembwe mu rwego rwo kubohora n'abaturage baho nabo bakomeza kugenda bicwa. Hari abaturage bicwa, bazahuriza imbaraga hamwe n'ingabo za Twirwaneho ziyobowe na General Makanika, hanyuma bakore n'ubundi uko kubohorwa kw'abo baturage b'abakongomani bose n'amoko atandukanye abarizwa muri iki gihugu. Ni n'igihugu gikoreshwamo indimi zitandukanye, abo bose rero bakazikoresha bishingikirije wenda amoko. Hanyuma rero icyo M23 iraza gukora n'izi ngabo za Twirwaneho ni ukuri buze gufata iyi Bukavu, bakagenda bagakomeza urugendo bakagira Minembwe. Ni urugendo rurerure ariko bagomba kurugeramo, kuko nimba mwabonye mu biganiro byacu byatambutse tubereka urugendo rwavuye Bukavu, rwavuye Goma rukajya Bukavu, n'urusigaye kugira ngo bagere Kinshasa. Yego ni rurerure, ariko rugera Iminembwe biragaragara ko ari urugendo rutari rurerure cyane bagomba kugeramo byanga bikunda, kandi ibyo bice byose bikaba byabohorwa. Gufata Bukavu, ugafata Goma, ugafata Teritwari ya Masisi, ugafata ibice bitandukanye n'iki kibuga cy'indege cya Kavumu, ntekereza ko aho hose kuhagira ni ibintu bizaborohera, kuko uwo bahanganye ubushobozi aho yabuvanaga hafashwe. Bivuze ngo kugira hariya bazahagera, hanyuma bari basigaje akazi, kuko abaturage hari abaturage bagifite imyumvire, bagifitemo ingengabitekerezo bashyizwemo na za FDLR, bashyizwemo n'intera hamwe ziri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ntekereza yuko rero M23 ibyo byose igomba kubikoraho, kandi ubu burasirazuba bwa Kongo bugahumeka umwuka wo kubohorwa nkuko bikomeje kugenda n'ubundi bigaragara muri rusange. Ngaye nguko rero ubwo nuko bimeze, nuko bikomeje kujya bivugwa. Abaturage bari gufatanya n'inzego za M23 mu kugaragaza aho abazarendo bari bafite intwaro, aho haduyi ari muri rusange. Nuko bimeze. So mbere ko twinjira Burundi, reka tukomoze kubirebana no kuganira kw'ibiganiro hagati ya M23 na guverinoma ya Kinshasa.
ejo nibwo Bukavu yafashwe ndetse Alliance Fleuve Congo M23 banakora iyo declaration ko bayifashe rwose bayifite, hanyuma banasaba ibiganiro hagati ya M23 na Tshisekedi. Bo baracyabyemera kugeza uyu munsi wa none, ariko hari igihe kizagera ntekereze ko ntibabyemera kuko Tshisekedi ari kubarushya. Urebe igihe cyose na n'ubu ntaremera ibiganiro. Mu itangazo rero AFC M23 yasohoye ivuga ko yafashe Bukavu ngo igarure umutekano kandi ifashe abaturage, isaba ko kandi ingabo za leta nabo bafatanya bava mu mujyi nyuma yo kwica abaturage no gukora ibikorwa bibahutaza bakaba basohoka muri uyu mujyi. AFC M23 igira iti AFC M23 iramenyesha imiryango mpuzamahanga ko iri kubereka ikibazo cy'umutekano muke, kwica abaturage, gusahura ndetse n'ibindi bikorwa bya FARDC, ingabo z'u Burundi, FDNB ndetse na FDLR, ingabo z'abajenosideri nabo bafatanya b'abazarendo. Ibyo ni bikorwa byose bakoreye muri uyu mujyi wa Bukavu. Ati rero twebwe twaje gukora ibikorwa byo kubohora igihugu cyacu. Kuva mu gitondo cyo ku cyumweru ku munsi w'ejo, igisirikare cyacu kiri kugenzura no kugarura umutekano w'abaturage mu bice byabo barimo. Bakomeje bagira ati turongera guhamagarira ibiganiro n'ubutegetsi bwa Kinshasa ngo baze n'ubundi haganirwe impamvu muzi y'iki kibazo, ngo amahoro yongere agaruke mu gihugu cyacu. Ni baruwa ndi gusoma. Ku munsi w'ejo rero mu mujyi wa Bukavu hiriwe humvikana amasasu ndetse n'imbunda, ibice harimo byumvikanagamo imbunda ziremereye nk'iki gice cy'umupaka wa Rusizi ya kabiri, mpaka w'u Rwanda na Kongo, hafi y'ikigo neza cya gisirikare cya RDC humvikanye ibibombe. Hari n'icyo bateye mu Rwanda, ubwirinzi bw'ingabo z'u Rwanda burakizimya buragipfubya, ariko kigwa ku butaka bw'u Rwanda n'ubundi ntawe cyahitanye kuko cyarapfubijwe. Hanyuma rero niho humvikanye ibisasu biremereye. Ubundi mu bice bitandukanye bya Bukavu haracyumvikanamo amasasu make, ariko byumvikanaga ko ari abazarendo bakomeje gusahura, ariko hakaba n'abandi bana bagiye bahabwa imbunda bakazifata, yaba izo FARDC yatayikikizwa n'amaguru kirukanka. Twanaberetse igikamyo igifaro abana bagiyemo kinariho amasasu, byumvikane kuko bagikinisha bashoboraga kuba barasa. So hari n'abandi rero bagiye barasa, ayo niyo masasu yumvikanaga muri uyu mujyi wa Bukavu. Even na n'ubu biravuga ko mu bice bimwe na bimwe haraho ucyumva kumva isasu riraturitse. Ashobora kuba umuzarendo ugiye gusahura abahasanze akabica akabarasa. Ngaye nguko rero gufatwa kwa Bukavu kwabanjirijwe no gufatwa kw'ikibuga cy'indege cya Kavumu, agace ka Karehe ndetse na Katana. Utu tukaba ari uduce tw'ingenzi turi na strategic, udufite byanga bikunda ubuzima bw'umujyi wa Bukavu bwose aba bufite, kuko gufata ikibuga cy'indege nicyo cyazanaga ibikoresho kibizanira n'ubundi abafargese hariya ku rugamba nabo bafatanya. Umutwe wa M23 rero uvuga ko mu gihe leta Kinshasa itakwemera ibiganiro bazakomeza kurwana kugeza bakuyeho ubutegetsi. Bavuga ko bwica abaturage, by'umwariko abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Bagomba kugera Kinshasa bagakuraho ubutegetsi. Ngaye nguko rero ikindi nasoza kubirebana n'imirwano ntababwiye, ingabo za Chad nyuma yo kubona ibiri kubera muri imijyi ibiri yaba Rubavu yaba Goma ndetse na Bukavu, ibyo kohereza abasirikare muri Kongo bisubiye bavuga ati kumbi ni kuriya bimeze. Nyuma yo kubona ko igihugu kije gufasha igihugu kurwanya abaturage, urabona ko abari kurwanira ubwo bwigenge bwabo ko kubaho kwabo abaturage barabishimiye. Chad rero ibyo byose yabibonye avuga ati ntago tukije muri Kongo. Ubu gahunda yo kohereza abasirikare ba Chad muri Kongo yabaye cancelled. Hari n'abari bageze Bujumbura, abo bagomba gufata indege bavana Bujumbura bagasubira mu gihugu cyabo cya Chad. Abanya South Africa nabi byabo ntibiramenyekana, ariko makuru avuga ko bagomba gutaha. Hari abari Rubumbashi n'abari Bujumbura, abo rero bagomba kuba basubirayo n'ubundi muri rusange nkuko bikomeza kugenda bigaragara aho ni kubirebana n'imirwano. Hanyuma rero dusoreze kuri inkuru ivugwa kuri iki gihugu cy'u Burundi. U Burundi hari gukorwa umukwabo wo gufata Abanyarwanda n'Abanyamulenge. Iyi nkuru twari tumaze iminsi tuyigarukaho, none uyu munsi yongeye kubura kuko n'uyu munsi ivuga ko hakozwe uwo mukwabo. Leta y'u Burundi mu mujyi wa Bujumbura kuva ku munsi wo ku cyumweru tariki ya 16 ari ku munsi w'ejo Gashyantare yakoze umukwabo udasanzwe wo guhiga bukware abitwa Abanyarwanda ndetse n'Abanyekongo bavuga ikinyarwanda n'Abanyamurenge. Sibi gusa kuko yabikoze ku munsi w'ejo, izo nkuru turazikora twazigarutseho. Uyu munsi nanone byongeye kumvikana nyuma y'amagambo ya perezida w'u Burundi Ndayishimiye Evariste ahamagarira imbonakure n'abaturage muri rusange kwitegura avuga ko u Rwanda ruri gutegura gutera igihugu cy'u Burundi rufatanyije n'ubutware ditabara. The New Times ivuga ko abafashwe burijwe imodoka ya polisi bajyanwa Gihanga ndetse na Bubanza, ni uduce two mu Burundi, bajya guhatwa ibibazo. Ni ku munsi w'ejo aho ngaho bafatiwe muri Kibitoke, Buterere,
uduce twiganjemo avuga ikinyarwanda, gusa ntabwo hatangajwe umubare nyizina w'abatawe muri yombi cyangwa se wabafashwe. Social Media Burundi ni igitangazamakuru gikora hariya i Burundi kivuga ko kandi hari abagande 4 nabo batawe muri yombi ahitwa Rumonge, bafatiwe muri hoteli, abo barabatwara. Ikibazo kijemo abagande, iki kibazo cy'u Burundi kiraza gukomera cyane. Mu butumwa yashyize ku rubuga rwe rwa X, perezida w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yavuze ko u Rwanda ruri kugambanira gutera igihugu cy'u Burundi, ndetse yanagiranye ikiganiro n'ibihugu byinshi by'insuti z'u Rwanda kuri iyo ngingo, aterera u Rwanda rusubiza amerwe mu isaho. Aya magambo kandi yaje akurikira ayo muvugizi we, umujyanama we, ni umuvugizi we Katoni Rosine, uyu ni umujyanama twamugarutseho kare, anenga abo yita abaturanyi Abanyarwanda bageze icyo bavuga kuri ubutumwa bwa perezida Evariste Ndayishimiye. Niho yanaboneyeho kwita Abanyarwanda Iminyorogoto ijagata. Mu butumwa rero bwe bwanenzwe na benshi biganjemo abo mu Burundi, bugaragara nk'ubutari kinyamwuga kuko burimo ibitutsi, burimo kwibasira, ndetse abarundi bongeye guhaguruka bamusaba ko ibyo bintu byose rwose akisubiraho, niba ari nawe wandikira imbwirwaruhame perezida Evariste Ndayishimiye bigahinduka, kuko yaba amagambo ya Ndayishimiye yaba y'uyu mujyanama wiwe yose ni amagambo bigaragara ko atari meza. Uyu munsi rero tariki ya 17 mu kanya gato cyane gashize nibwo bivugwa ko hari abandi banyamurenge ndetse n'Abanyarwanda n'abagande 2 batawe muri yombi. Ku munsi w'ejo hatawe abagande 4 barafatwa, Abanyamurenge umubare utaramenyekanye, Abanyarwanda umubare utaramenyekanye. Bivuga ko kandi babasanze hari ya Cibitoke ndetse n'ahitwa Buterere, n'uduce twiganje bavuga ikinyarwanda, ndetse n'abakongomani bakoresha cyangwa se n'abasa n'Abanyarwanda. Ufite ishusho cyangwa se ufite ahuriye n'umunyarwanda wese uwo ari gufatwa. Ariko nabwiza ko ukuri igihugu cyajemo abakongomani bari gufatwa b'Abanyamurenge ndetse n'Abanyarwanda, hakiyongeraho n'abagande. Iki kibazo nicyo ahubwo mbona ko gishobora guteza iyo ntambara y'akarere ihora ivugwa, bitandukanye n'ubwo twabibonaga ku ruhande rwa M23 irwanira uburenganzira bwayo muri Kongo. Reka dusoreza dushyira akadomo. U Burundi bari gufata abavuga ikinyarwanda, Abanyamurenge n'abagande 6 bamaze gufatwa. Hari 4 bafashwe ku munsi w'ejo na 2 bafashwe uyu munsi tariki ya 17. Ngaye ngukorera mwabantu mwe nuko nyasoje ntimurakare, ni ibiri kuvugwa nanjye mbanje kugira ngo tuganireho, hanyuma ubuzima bukomeze dusangira amakuru yuko bikomeje kujya byitwara. Gusa igihari nuko mu karere kacu ka Afrika y'Iburasirazuba umutekano ntago wifashe neza habe namba. Biragaragara ko yaba u Burundi sinzi icyo buri gutegura, biragaragara ko yaba muri Kongo perezida Tshisekedi ntashaka ibiganiro na